Iyi video mubona ni amashusho akomeje gusakara hirya no hino agaragaza ubuyobozi bwa Koreya y'Amajyaruguru kwa Kim Jong-un. Amashusho agaragaza abana batonye bafite imyaka 15, 16 ari babiri bari gukatirwa urubanza bari kubakatira. Babazizaga iki rero? Aba bana babazizaga ko ngo bari bari kureba amashusho ya K-pop. K-pop nyine ni Korean popular music, nyine ni umuziki wo muri Koreya y'Amajyepfo, ariko nyine wamamaye abantu bose basigaye bakunda imiziki yo muri Koreya y'Amajyepfo. Bo ni abantu nyine usanga Koreya y'Amajyepfo bo ari ibihugu nk'ibindi bigira imiziki twika n'iki. Hari ibintu rero bitemewe muri Koreya y'Amajyaruguru byinshi, nko kureba amashusho cyangwa se kuba wareba imiziki yo muri Koreya y'Amajyepfo urabihanirwa. Aba bana babakatiye igihano kigera ku myaka 12. Ibaza abana batuye babakatiye igihano kigera ku myaka 12 bakora imirimo ifunanye. Kwa kundi nta kandi kazi wemerewe gukora usibye gukora imirimo ifunanye. Ikindi babakatiye bari imbere y'abandi bana b'abanyeshuri kugira ngo bibere n'abandi bana isomo. Aya ni amashusho akomeje gucicikana, abacamanza bicaye, abayobozi, abasirikare bakomeye bari gukatira abantu urubanza bavuga ati mugiye gukubita imyaka 12 muri mu gihano cyo gukora imirimo ifunanye gusa nta kindi kintu gukora kubera barebye indirimbo zo muri Koreya y'Amajyepfo. Ubwo harimo za K-pop nizanjyana zo muri Koreya y'Amajyepfo usanga ngo hari amagurupe yitwa za BTS, XO n'amagurupe nyine menshi aririmba n'abasanzwe baririmba muri Koreya y'Amajyepfo. Koreya y'Amajyepfo ngira ngo murabizi ko kuva kera itavuga rumwe na Koreya y'Amajyaruguru. Ngafunda namchuk somundro anneyagena anne chegimja yukkun sangja ri jongsu muri za 15 bari mu rugamba basirana n'uyu munsi bareba na yingwe. Ariko guhera icyo gihe hari ibintu nyine Koreya y'Amajyaruguru itemera kubyinjira muri Koreya bifutse mu bindi bihugu ngo byinjire muri Koreya y'Amajyaruguru. Sasa ibaze rero aho kugira kumva indirimbo zo muri Koreya y'Amajyepfo gusa ugakatirwa imyaka 12. Ese ubundi ni ibiki bitemewe muri Koreya y'Amajyepfo? Ubundi aya mashusho kuki yakomeje gucicikana cyane? Reka turangize nyine aya mashusho tujye turebera hamwe ubundi ibintu bigera mu icumi utemerewe kuba wakora uri muri Koreya y'Amajyaruguru. Ibintu mbega wumva bidafite ishingiro. Ibaze rero gufata umwana ukamukatira imyaka 12 ngo ni uko ngo yumvishe indirimbo zituruka mu gihugu cy'abanzi, kumva indirimbo gusa atari n'indirimbo ya politike, atari indirimbo zisanzwe zino zasekera mujya mwiyumvira, ibyo gusa ukabikatirwa imyaka 12. Aya mashusho yasakaye byagenze bite? Reka mbibutse ngo turicare kuri ya YouTube channel Rock Entertainment, ugiyebuka kureba ku wakoze subscribe kugira ngo tugendane neza. Ngira ngo urabona amashusho, amashusho urabona kuba bana babakatiye n'amasura yabo urabona kuba twayahishe kugira ngo abana batubite badasiba, ariko urabona ko bari imbere y'abandi banyeshuri kugira ngo bibabere urukero ko nta kumva indirimbo ziturutse mu bindi. Uyu mugore bamwita Tae Chang Hoi, uyu mugore yaturutse muri Koreya y'Amajyaruguru ajya muri Koreya y'Amajyepfo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe, ndetse n'abandi bantu bashinzwe gutoroka muri Koreya y'Amajyaruguru cyangwa se n'abandi bantu nyine bo muri Koreya y'Amajyaruguru bafite amakuru cyangwa se bashobora kuba bayatanga, uyu mugore mbega asa nk'aho ari ubakira nyine n'umuntu ukuriye ikigo cyitwa Sandi. Uyu mugore hano yari ari kuvuga ati iriya video mwabonye ni video yafashwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri, ariko nanone ngeza gukamerwa n'agatelefone k'umuntu mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu twebwe tugezeho uyu munsi. Uyu mugore akomeza avuga ati uyu mugore akomeza atangaza ngo ikintu cyabaye ni kimwe, iriya video ubundi yafashwe cyangwa se bajya no kuzana bariya abanyeshuri ngo bicara kugira ngo bagenzi babo babakatire imyaka 12 bareba kubera bumvishe indirimbo zo muri Koreya y'Amajyepfo. Ati biriya byabaye nko kugira ngo iriya video ihabwe ibigo byose byo muri Koreya y'Amajyaruguru, byaba iby'amashuri n'ibindi bigo byinshi, n'ababyeyi babibonereho bakomeze baganiriza abana babo bababwire ko biriya bintu bitemewe, mbega bamenye ibyo bagomba kureba n'ibyo batagomba kureba. Uyu mugore agakomeza avuga ati Koreya y'Amajyaruguru iyo usanga ari abantu ngo babibereye mu gukora ibitwaro bya kirimbuzi, ni igihugu kiyobowe n'umunyagitugu birazwi isi yose. Uyu mugore akavuga ati umuyobozi rero wa Koreya y'Amajyaruguru Kim Jong-un biramubabaza cyane iyo abona ukuntu Koreya y'Amajyepfo yateye imbere. Koreya y'Amajyepfo ngo yateye imbere cyane ndetse itera imbere mu bintu bijyanye n'ikoranabuhanga, umuco, noneho ugasanga nka filime zaho cyangwa se imiririmbire yabo cyangwa slenge z'ahantu n'amagambo abakoreshwa biri kwamamara isi yose. Ibyo bintu rero ngo biramubabaza kuko abana cyangwa se urubyiruko rwo muri Koreya y'Amajyaruguru ruba rwifuza kuba mu rubyiruko rwo muri Koreya y'Amajyepfo rutwika, rwumva indirimbo nziza, rureba amafilime meza, mbega urubyiruko rwo muri Koreya y'Amajyepfo rwo ruratwikanye n'urubyiruko rwisanzuye rufite umudendezo wose. Ibyo bigatuma urubyiruko rwo muri Koreya y'Amajyaruguru rwifuza kuba mu rubyiruko rwo muri Koreya y'Amajyepfo. Uwo muco rero muri Koreya y'Amajyepfo ukomeje gusakara isi yose. Iyo abana muri Koreya y'Amajyaruguru batangiye kwifuza gutyo no kureba amafilime yabo cyangwa se kumva imiziki yo muri Koreya y'Amajyepfo,
ubwo ni ibintu bitera umutwe Kim Jong Un akababara cyane akabona ko igihugu nyine afata n'igihugu cy'abanzi akabona cyaramusize ku buryo n'abaturage be bifuza kuba nk'icyo gihugu bikamubabaza cyane niyo mpamvu ubona ashyiraho ibihano nk'ibi mu mujyi akavuga ati umwana wumvishe indirimbo zo muri Korea y'Amajyepfo cyangwa wafuze slang cyangwa se amagambo akoreshwa cyane mu gihugu cyo muri Korea y'Amajyepfo cyangwa se warebye filime zo muri Korea y'Amajyepfo uwo muntu agomba kubihanirwa agomba kubifungirwa imyaka myinshi cyangwa se agahabwa ibihano nsimbura gifungo bikomeye cyane kandi azakora imyaka myinshi cyane reka rero twinjire ibi bihite binatujyana tumenye ubundi ni ibiki bitemewe gukorwa muri Korea y'Amajyaruguru nawe uzi kunyumvira ku mirimo izana ibi ni ibibaye nyuma yuko hashize nk'amezi atandatu muri Korea y'Amajyaruguru rero hari inkuru iherutse gucicikana cyane mu itangazamakuru byose ubwo hari umuryango basanganaga bibiliya famiye nyine bayisanganye bibiliya basoma bibiliya Kim Jong Un umuryango we ukatiye burundu kubera gutunga bibiliya gusa ikindi muri Korea y'Amajyaruguru iyo bagufunze uri umubyeyi n'abana bawe babigenderamo abo babyeyi bafunzwe kubera kubasangana bibiliya n'umwana wabo w'uruhinja w'imyaka ibiri nawe yakatiwe burundu n'ababyeyi be bose ubu bagiye gufungwa bari muri gereza tayari bamaze mu amezi agiye kuba atandatu arindwi bari muri gereza uwo mwana ntagaruka kuvuga ngo nakura ngo azasohoka muri gereza nawe akatiranwe burundu n'ababyeyi be nyine niko bigenda muri Korea y'Amajyaruguru kubera famiye bayisanganye biriya gusa ubwo icyo ababyeyi baragihanirwa n'umwana akabigenderamo katwinjire rero muri liste y'ibintu ubundi by'imikino utagomba kuzana mu gihugu cya Kim Jong Un cyangwa se ibintu bitemewe kuba byakorewe ubundi ngo Korea y'Amajyaruguru bizwi ko ngo ari igihugu gisa nk'aho nta muntu ugipfa kumenya ibikiberamo ni igihugu mbega cyagerageje ko gishoboye ku buryo ibihugu byose n'ibihugu by'ibihangange ku isi bitajya bipfa kumenya ikibikiberamo ibi byose byatangiye mu mwaka w'igihumbi 1953 ubwo basinyaga amasezerano hagati ya Korea y'Amajyaruguru na Korea y'Amajyepfo ko babaye bahagaritse intambara yari iri kuba hagati ihuza ibyo bihugu baravuga icyo gihe Korea y'Amajyaruguru ubwo yahise ivuga ati tugiye gukora uko dushoboye ntihazagire umuntu mbega bitarura isi yindi yo hanze bo bakora utuntu twabo bibera mu isi yabo ku buryo nyine nta mbega nicyo gihugu gisa nk'igitandukanye n'ibindi bihugu byose ku isi cyihariye ku buryo nta n'umuntu kiba gishaka ko amenya ibibera muri icyo gihugu cyabo mbega cyabaye nk'igihugu cyabaye cya nyamwigendaho cyangwa se kidashaka ko hari umuntu umenya n'iki kibera mu gihugu cyabo nta muntu ugipfa kumenya ibiberayo niyo mpamvu amwe mu makuru agenda akusangwa n'abatorotseyo cyangwa se bimwe bigenda bimenyekana ari byo umunsi tugiye kurebera hamwe utari uzi ko bibera muri kiriya gihugu ikindi ano makuru tugiye kurebera hamwe ni amakuru aba yaragiye atangwa na ba maneko Korea y'Amajyaruguru yaragiye yohereza no mu bindi bihugu ngo bajye kuneka ariko bagira bakaba bahinduka bakavuga ati kiriya gihugu ntabwo tuzagisubiramo bakaba batanga amakuru andi nayo ubutasi make make baba bagiye bakusanya mu bantu cyangwa se abantu bagiye babasha guturuka ni gutyo biba byaragiye bigenda kugira ngo amakuru nk'aya ngaya abe yatugeraho ikintu cya mbere kidasanzwe muri Korea y'Amajyaruguru ngo gikunze kuba cyangwa se kiri mu mategeko nyine kizwi ni uko bahana ibisekuru bitatu ku muntu ukoze icyaha tuvuge ngo muri Korea y'Amajyaruguru nimba ukoze icyaha baraza gufunga weho bafunge famiye bafunge abukomoka ubwo ni weho n'abo mubana mu nzu nimba wubatse ufite umugore baragufunga n'umugore n'abana bawe bafunge abukomokaho ubwo ni biso na nyoko nabo babafunge ubwo urumva ni ibisekuru bitatu abukomokaho abo weho weho ubwawe ku giti cyawe ndetse bagafunga nawe n'abagukomoka bose bakabafunga ikindi ukoze icyaha ukaba wanatoroka wagenda n'ubundi umenye ko famiye yawe igomba gufungwa ntabwo ari ngombwa ngo kuko udahari cyangwa se bya bindi nk'icyaha ni gatozi oya icyaha ubwo nyine babara ko ari weho uri umugizi wa nabi abukomokaho aribo bakureze nabi bakaba batumye gukora icyo cyaha icyaha icyo ari cyo cyose ikindi bakanavuga ati ubwo nawe nyine warezwe nabi abakureze nabi tugiye kubafungana nawe nabo ubwabo wabyaye wabareze nabi nabo bashobora kuzakura bagakora icyo cyaha ndetse ibyo bintu biba kuri weho niyo waba ufite umwana w'amezi yaba ari umwana w'imyaka icumi yaba ari umugabo ukuga ukomokaho yamagana kose nawe baramufata bakamufunga nuko bahana icyaha ikindi ubwo ntabwo ari ugufungwa gusa wibuke ko muri Korea y'Amajyaruguru habaho n'igihano cyo gupfa ubwo nimba wakatiwe igihano cyo gupfa babicana kwa kundi mwese nababwiye nimba bakagombye kugufunga ugakatira ubwo gupfa ubwo bakwicana na famiye zawe ngira ngo uhise ubyumva kuko hari igihano cyo gupfa ikindi ngo bivuga ko ngo iki gihano ngo cyabayeho cyangwa se cyagiye ubwo Korea y'Amajyaruguru yari imaze gushyirwaho mbere yitwaga Hosian icyo gihe rero muri 48 bamaze kuba Korea y'Amajyaruguru ubwo iki gihano ngo cyagiye uba byatangiranye na Korea y'Amajyaruguru
country. Ikindi bakavuga ko ngo icyari igihano kigomba kugufasha kugira ubwoba ku buryo nyine utinya gukora ikosa. Buri umuntu ashobora gukora ikosa ku giti cyavuga ati "Ye niyo nanabizira." Ariko iyo uzi kugiye gukora ikosa ukavuga ati "Umwana wanjye na wazabiryozwa, family yanjye papa na mama bazabiryozwa." Urumva baho mu bwoba ku buryo ni igihano kibereyo kugira gusa ngo utuze gitera ubwoba abantu nyine uriya mugabo n'abanyagitugu cyane. Ugira ubwoba nyine uvuga ati "Nta nubwo natekereza gukora agakosa kariko kose." Bibe bigore. Nanone ngo bagira indi nkambi yitwa kwaniliso. Iyo kwaniliso umuntu bakeka bagashobora kuba hari ibintu bya politiki ashaka kwijandikamo cyangwa se hari imigambi ya politiki, bega bagukeka uri umuntu utavuga rumwe n'ubutegetsi cyane cyane ku bintu bijyanye na politiki. Ni ukuvuga ngo bakujyana muri iyo nkambi yitwa kwaniliso, ariko icyo gihe bakigukekakeka gusa atari ibintu bifatika bizima byatuma wicwa. Icyo gihe ujya muri iyo nkambi yitwa kwaniliso bivuga ko ngari nk'ikuzimu aho mukora kuko barabafunisha. Nugukora nk'abacakara. Ikindi kintu ngo muri Korea y'Amajyaruguru ukuntu bigenda. Korea y'Amajyaruguru niyo ikontorora amakuru umuturage amenya. Ibintu byose bibintu twebe tubyukaho ukajya kumbuka ukajya kuri internet amakuru iyo ushaka yose wayabona ibyo wakushaka byose wabibona. Muri kiriya gihugu ngo amakuru umenya nayo leta mbega ibifiteho yaguhemereye kuwayareba. Ikindi cyonyine ngo kugira ngo uzagure computer yaba laptop yaba mashini yose hariya muri kiriya gihugu ugomba kubanza ukabisabira uburenganzira leta, ukavuga ati ngiye kugura imashini, bakamenya iyo mashini uguze ni nyabaki, bakamenya ko ari urugo runaka rutunze computer, kuko ngo computer cyangwa se izo mashini dukoresha ngo bayifata nk'intwari ikomeye cyane. Urumva nyine iyo mashini ishobora kugufasha kujya kuri internet ukaba wamenya ibintu byinshi hirya no hino, ngo bayifata nk'intwari ikomeye cyane. Leta igomba kubera guhaye uruhushya ikagwana limiti y'ibyo ugomba kurira n'ibyo utagomba kurira. Ikindi ngo kugira ngo ugire internet yarabiba bigoye cyane. Hari abantu bashobora kuba bayigira runaka bitewe n'ibyo bashinzwe cyangwa se n'ibyo bari bukoreshe, ku bundi ngo interineti kirazira ntabwo ari biriya bana babyuka bajya kuri interineti cyangwa namwe rekareka baba barabiciye. Ikindi ngo abantu bashobora kuba bakoresha interineti ngo niya interineti ngo ibimeze nka interineti yo mu 1994 yakoreshwaga icyo gihe. Ikindi ngo n'ababyemerewe babemerewe kutarenza website 30 zatoranijwe na leta kandi zo bemerewe kuba basura ngo nyine nizitababangamiye cyangwa se zijyanye n'ubushake bwabo. Ikindi ngo YouTube iraborotse hariya muri kiriya gihugu, ndetse ngo na Facebook ziraborotse ku buryo nyine cyane cyane ikintu baba badashaka ni uko ari content cyangwa se ibintu bikorerwa muri Korea y'Amajyepfo byamenyekana muri Korea y'Amajyaruguru, nibyo bari gukumira cyane. Ikindi ngo muri Korea y'Amajyaruguru ikindi kintu kizwi ngo abayobozi ba Korea y'Amajyaruguru bagira itsinda ryitwa Kipumjo cyangwa se Gipumjo, mbega wabisoma uko ushaka, Kipumjo cyangwa se Gipumjo. Iryo ngo ni itsinda rigizwe n'abagore bagera mu 2000, abakobwa bato bato ngo bakiri beza cyane. Abo bakobwa batonya ngo bivuga ko ngo ari abakobwa bagengwa cyangwa se bakontororwa na guverinoma cyane cyane Kim Jong-un nyirizina, ngo ni abakobwa bashyiriweho nyine guha ibyishimo abayobozi bakomeye cyane cyane abishyaka rya Kim Jong-un. Ikindi ngo bakaba ari abakobwa nyine ngo bagomba kunezeza mu gihe yaba afite nk'abashyitsi cyangwa se habaye nk'ibirori runaka, ngo ni abakobwa biza bitabwaho nyine baba bagomba kunezeza abayobozi nyine cyane cyane ubwo nivuga kubanezeza ngo harimo no kuba baryamana n'abo bayobozi nyine kugira ngo babahe ibyishimo. Ni abakobwa beza b'intora mu 2000 bitwa Kipumjo. Abo iryo tsinda naryo rirahari, ubwo ngo ni ukuryamana n'abo bayobozi. Ikindi bakaba babyinira mbega twa dukorwa twose two kunezeza abagabo turi aho ngaho. Ikindi bivugwa ko kugira ngo ujye muri iryo tsinda rya Kipumjo ugomba kuba uri isugi, hajyamo abakobwa bakiri bato bato b'amasugi ku buryo ngo ku myaka nka 23 nini baba batangiye kubasezerera bamwe, ariko ngo mbere yo kujya mubanza no gukora imyitozo ya gisirikare nyine ku buryo muba muri abantu bari ku murongo batojwe. Ikindi ngo imiryango mukomotse mu cyangwa se muturutsemo ngo bayiha amafaranga menshi ndetse n'imyanya ikomeye nyine cyangwa se kuba hari nk'imirimo bahabwa runaka nk'umuryango nyine watanze umwana akagiku gukorera igihugu nyine muri bariya bayobozi niko bo babifata. Ikindi ngo bibamo amahirwe menshi kuri abo bakobwa kuko ngo abakobwa bakoze muri Kipumjo ngo bakunze kubona abagabo bafite amafaranga cyangwa se abagabo bakomeye hariya. Ikindi kintu cyabaye muri Korea y'Amajyaruguru mu mwaka w'2022 byaratangajwe Korea y'Amajyaruguru ibyerekeranye n'ubuhinzi byasubiye inyuma cyane, kubera ko leta usanga amafaranga menshi n'ibintu byinshi babishobora mu kwikorera intwaro za kirimbuzi mu bya gisirikare gusa, ku buryo ngo byatangajwe neza biremezwa na leta ko bafite noneho ikibazo cy'ifumbire. Ifumbire irabura neza burundu. Ibyo byatumye birenga abantu batangira leta nayo irabibashishikariza biramenyekana isi yose ko basigaye bakangurira abaturage kuba bakoresha amazirantoki nk'ifumbire.
biremerwa ku buryo amazirano cy'ubugubu nicyo kintu bibando cyangwa se nicyo kintu bakoresha muri Korea y'Amajyaruguru nk'ifumbire kugira ngo barebe ko basi hakwera imyaka kuko ubuhinzi bwari bwasubiye inyuma inzara itangiye kumera nabi cyane biba ngombwa ko Leta ibashishikariza gukoresha amazirano nk'ifumbire kugira ngo barebe bya bindi bwajyaga bumvaga amazirano cyangwa nk'ifumbire nibyo koko biba bikora ariko nanone ngo bibamo ingaruka nyinshi cyane bw'abaganga baraza kubidufashamo hasi kuko ngo batangiye gusanga bagenda bagira ingaruka ariko byibura bisa nk'ibyongera kuzahura umusaruro mu gakeya ugereranije n'aho bari mu mwaka w'2022 ubu nyine ifumbire ikoreshwa muri Korea y'Amajyaruguru n'amazirantoki mwayumvishe ikindi muri Korea y'Amajyaruguru ngo baguhitiramo n'ukuntu ugomba gusa cyangwa se ugomba kugaragara niyo mpamvu ngo ku byerekeranye n'igitsina gore usanga hari nk'ubwoko butarenze nka butatu bw'uburyo bagomba gusukuzamo imisatsi yabo cyangwa se imisatsi yabo igomba kubireshya cyangwa se nimba bagiye no gushyira utumariyeri mu misatsi yabo ku buryo ubwoko butarenga butatu ku buryo n'uza kuri kuzenguruka mu gihugu cyangwa se ucawuza usanga weho n'abandi banyagihugu umwenda gusa kuko muhuje ibintu bimwe uko imisatsi yanyu imeze inyogosho ku bagabo ngo zikaba zimeze kimwe ku buryo nyine ngo iyo bo bumva ikindi iniforme bitewe n'akazi ukora cyangwa se n'ahantu ugiye ku buryo mbega ngo mu gihugu abantu bose benda gusa bambaye kimwe basokoje kimwe ngo bibarinda iyo abantu bameze kimwe kwirinda ngo kwigomeka kumva urenze ku buryo byatuma wishyira hejuru kuko ubona ngo mumeze kimwe mwese musa kimwe inyogosho zenda kuba zimwe imyambarire mbega byose bimeze nk'ari iniforme ibyo ngibyo ngo Leta ibikora mu rwego rwo kugira ngo icishe abaturage bugufi bumve ko bose ari bamwe bareshya ntawumva akazi ubwenge cyane ariho muhera ngo muzana ibintu byo kurwanya ubuyobozi n'iki ku buryo ngo muba mucishijwe bugufi cyane bo niko ngo babyumva mu rwego rwo gukontorora abaturage babibutse ko babakontoroye nta jambo ufite uko urumva nimba utabasha kwihitiramo n'uko usa n'uko wambara n'ibyo ugiye n'uburyo yogosheshamo biragoye cyane ko wazajya gutekereza ko hari ubundi burenganzira bundi ukeneye udahabwa baba barakoroheje cyane ikindi ngo imyaka igera muri 15 ishize kugera ku 10 ngo Korea y'Amajyepfo yakomeje kuzamuka cyane mu byerekeranye nk'uko twatangiye kubabwira imiziki yabo yaragiye iramamara cyane ku isi igera no muri Amerika baradomina barafatisha filime zabo zirayoboye hirya no hino ku isi abantu mwese murazikunda ziriya Korean drama n'amagambo bavuga nyine ni byinshi ikindi muri Korea y'Amajyepfo makeup bakoresha makeup nziza cyane uburyo basokoza imisatsi yabo ni uburyo bwiza cyane n'uburyo bambara uzabicunge bambara neza cyane ibyo bintu rero byari bitangiye kugenda bizamuka biza no muri Korea y'Amajyaruguru abantu muri Korea y'Amajyaruguru bakavuga ati makeup zo muri Korea y'Amajyepfo rezo dukeneye kwisokoza nkabo kumva imiziki yabo kora amafilime yabo bumva ari byo bintu bakeneye cyane ko igihugu bihugu ubundi babyemeze nk'ari igihugu kimwe ibyo bintu ngo biri mu bintu byabaje uriya mugabo Kim Jong-un ku buryo ngo uyu munsi tuvugana kumva cyangwa se kureba imiziki no kuba wagendera mu nzira y'imico yabo muri Korea y'Amajyepfo ubundi biri mu bihano by'urupfu biri mu bintu bishobora kuba byatumva igihano cy'urupfu bakavuga ati twamusanze ari kumva imiziki yo muri Korea y'Amajyepfo bakagukatira urwo gupfa cyane cyane uri umuntu mukuru wujuje imyaka ukatirwa urwo gupfa kumva ibintu byo muri Korea y'Amajyepfo gusa kuko ngo biri mu bintu bijena cyane Kim Jong-un si ibyo gusa kandi n'amafilime yo muri Amerika mu bino bihugu bindi ino mico mbega yakwirakwiye yo hirya no hino yo ngo ntabwo bayemera bavuga ko iriya mico ngo ari mibi cyane bidakwiye kugera mu gihugu cyabo ikindi Korea y'Amajyaruguru buriya bagira kalendari yabo ishingiye ahanini ku rupfu rwa perezida wabo bavuga ati ni perezida w'ibihe byose witwaga Kim Il-sung bagira kalendari yabo ku buryo ubungubu ushobora ubu tuvugana bageze mu mwaka wa 2021 bo bigirira kalendari yabo ndetse iyo kalendari yabo yitwa ngo kwigenga cyangwa se kumva ko wihagije apana kumva ko mukwiye kugendera cyangwa se gushingira ku myaka y'abandi y'isi yo hanze no kugendera kuri kalendari zabo bo bifitiye kalendari yabo bagenderaho ikindi kintu utakora muri Korea y'Amajyaruguru ni ukwambara ano makoboyi y'ubururu cyane cyane ng'abakobwa ano majigisi y'ubururu nyine abakobwa mwambara ano mapa murabizi amakoboyi menshi akunze kuba ari ubururu kandi ari nayo meza amakoboyi y'ubururu ngo ntabwo yemewe muri Korea cyane ko bifata ngo nko kwigomeka cyangwa se nko kuzana umuco mubi w'abanyamerika mu gihugu cyabo si ibyo gusa ikoboyi y'ubururu yo by'umwihariko yanakwicisha ariko ngo n'indi myenda nyine birabyanye ngo by'amadeshire imyenda nyine ubona yose nk'iriya nyine ubona mpuzamahanga usanga abantu bose biyambarira ntacyo bibabwiye hari ahantu iyo myenda yakwicisha ntabwo yemewe ikindi muri Korea y'Amajyaruguru ngo kubyara umwana ukamukwakunda nyine umuntu abyara atashakanye n'umuntu umuhungu akaba yagutera inda cyangwa se ukabyara nyine utarakoze ubukwe ngo bibe bizwi utarasezeranye mu mategeko ntabwo byemewe nyine ko uwo mwana Leta izigera imwandika nk'umwana w'igihugu
ntabwo ibyo bintu ngo biba bibaho ntabwo aba yemewe umwana ndetse ngo ni ibintu byinshi cyane ngo aba atemerewe cyane cyane nk'ubuvuzi bibe bwa buvuzi nyine leta bifasha abantu kugira ngo babashe kwivuza uburenganzira ku byerekeranye no kuba yabona ibyo kurya wenda abifashijwemo na leta icyo gihe ngo uragenda ukabyimenyera umeze nyine nk'aho uwo muntu mbega ntabwo aba yemewe mu gihugu ubundi uwo mwana urabyimenyera ibibazo byinshi ibyo byagiye bigaragara cyane cyane mu mwaka w'2020 ubwo abamama bazaga gukingiza abana babo cyane cyane ko korona yari inameze nabi bakabasubizayo ndetse n'inkingo z'ibanze ntabwo abana akenshi bavutse gutyo ntabwo bajya babyemera ushaka ukundi kuntu nyine ubikina ariko ntabwo biba byemewe cyane ko ngo n'abana bavutse gutyo ntabwo bigeze bakingirwa ibyerekeranye na korona ababyeyi babo ntabwo bigeze bakingirwa uvuge ngo ndaje mumfashe n'ibiki wapi abana batumye bangana gutyo bavutse badakoze ubukwe nta rukingo na rumwe baba bemerewe kujya kwa muganga ngo bahabwe cyangwa se ubundi buvuzi nyine buhabwe umwana mutoya ukivuka ntabwo biba byemewe uri kureba ikindi kintu gihugu ngo nubwo kimaze igihe kigaragara nk'igihugu cy'igihangange ariko ni igihugu gifite ibibazo byo kubura umuriro ni igihugu kibura umuriro bajya bagira gutyo bagira amasaha bakupa umuriro cyane cyane nk'abana biga ngo ninjoro usanga bicaye ku muhanda bari kwigira ku muhanda ubundi bakabahatira kugira ano mapano yo kugira ngo barebe ko byibura babona akariro gake gake ariko ubundi ngo ni igihugu kigira amasaha umuriro bawukupa ugasanga ni igihugu kizimije ibyo byagiye bigaragazwa n'amashusho ya satelite yagiye yifata afata ninjoro ku buryo ngo iyo bigeze ahanini mu masaha ya nimugoroba ujya kubona ukabona ibindi bihugu biyikikije biri kwaka ariko ukabona koreya y'amajyaruguru yirajimije umuriro bagira amasaha bawukupa ikindi kintu ngo umwana mutonya tuvuge nk'umwana w'imyaka 5-10 b'abana baba bakiri batonya nyine umwana iyo bamufashe ari kureba filime zo muri amerika cyangwa biri mu bindi bihugu hari akana kakiri gatonya uwo mwana ngo cyangwa se ari kureba bino bintu ngo by'amakatuni byo muri amerika bitari ibyo wabo nyine ibintu byakorewe iwabo ngo uwo mwana ahanini ngo akatirwa imyaka 5 afunzwe ari muri gereza ababyeyi be bakoherezwa mu nkambi bajya gukoramo nk'abacakara bakora imirimo ibivunanye nyine bakubakoresha imirimo ivunanye ikindi ngo muri korona y'amajyaruguru usanga urugo rumwe mu ngo nkenye ari rwo rugo nyine ruba rufite rwihagije byibura rugerageza kuba rufite amashanyarazi ubundi ikibazo cy'amashanyarazi kirakomeye muri korona y'amajyaruguru ni byinshi tuzagenda tuganira reka mbibutse mu kuri subscribe ni kuri ya YouTube channel ya Nyoroka Entertainment ndaje dukomeze n'ibindi biganiro utuye mu nzu ariko nta bikoresho bigezweho by'abasirimu utunze cyangwa utunze ibikoresho bya make kubera ko bihenze guhita wishyurira rimwe igisubizo ni Dubai Market ahuza tukaguha ibikoresho byo mu rugo ushaka byose televiziyo firigo kwiziniyeri radiyo mayikorowevu imashini zimesa amagare n'ibindi byinshi ukajya wishyura mu byiciro mu gihe cy'amezi 5 hafi igice cy'umwaka dukorera mu mujyi mu nyubako ya kesite ku ruhande rw'injira muri parikingi ku bindi bisobanuro hamagara cyangwa utwandikire kuri nimero iri kuri sikirini yawe